amago yanjye ubundi tukahusa ubumwe nakwibagize ibibazo byose wagize ubundi tukibera mu ijuru rito nshaka kugutereka amago yanjye ubundi Mayondo yo ndo Hisha munda ja Paul Dani Danieri Genesis did it Urukundo ruraryoha sana Bitewe nuwo mwakundanye Wowe he kuva twamenyana Nana kimwe ndakuburana Iyo nshatse gutura hasi Nako kanyani nk'amasinyo Tega matwi nkubwira kano Beyipe ni wowe soko y'ibyishimo byanje Beyipe Shaka kugutereka amago Yanjye ubundi tugahuza ubumwe Nakwibagize ibibazo byose wagize ubundi tukibera mu ijuru rito Shaka kugutereka amago Yanjye ubundi tugahuza ubumwe Mayondo yo ndo Elijah o presents Hisha munda shabor Vavai Dani Danieri TV show Genesis did it Urukundo ruraryoha sana Bitewe nuwo mwakundanye Wowe kuva twamenyana Nana kimwe ndakuburana Iyo nshatse gutura hasi Nako kanyani nk'amasinyo Tega matwi nkubwira kano Beyipe ni wowe soko y'ibyishimo byanje Beyipe Shaka kugutereka amago Yanjye ubundi tugahuza ubumwe Nakwibagize ibibazo byose wagize ubundi tukibera mu ijuru rito Shaka kugutereka amago Yanjye ubundi tugahuza ubumwe Nakwibagize ibibazo byose wagize ubundi tukibera mu ijuru rito Genesis did it Wowe uragashuti kanje Wowe urakabavu kanje Urumva rero nge sinakwitesha Naba nikuyamata ku munwa Iyo nshatse gutura hasi
nako kanya ni nk'amasinya. Tega matwi nkubwira kanu beyipe ni wowe soko y'ibyishimo byanjye. Beyipe nshaka kugutereka amago yanjye ubundi tugahuza ubumwe. Nakwibagize ibibazo byose wagize ubundi tukibera mu ijuru rito. Shaka kugutereka amago yanjye ubundi tugahuza ubumwe. Nakwibagize ibibazo byose wagize ubundi tukibera mu ijuru rito. Dani Dani Mayondo Yondo. Uziko ibyo uvuze bigiyemo kandi ikupira wowe iyi